Muraho neza abakunzi bacu barabadukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV. Aho tuje gusora ikizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho ko n'imyitozo yahagije kugira ngo nitujyeho tuzatsindire ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ese no kubera iki tuje gusora kino kizami kiba kimaze gukorwa? Nuko ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizami kimwe kimaze gukorwa, wagerwaho mu kizami cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse byo mwa kino kizami kimwe, umaze gukosora ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ujye mu kizami ukore mu itutsinda ikintu ubusabwa no kubonera kugiye kino kizami kiba kimaze gukorwa. Rero kugira ngo ujye ubona kino kizami cyose kiba kimaze gukorwa, mbere y'uko ureba ino video ujyaho hasi umukara handitse subscribe ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda ikintu cyose cyagufasha wajya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda, ugira ahita ukibonera ku gihe utarindiye ko bagenzi bawe bagusharinga link. Murabizi genda bashyiraho n'amasomo agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, genda postinga n'ikibazo kiri gukunda kuza mu kizami, n'ikizami cyose gikozwe nkahita nyishyiraho kugira ngo nimugerwaho muzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Rero mbere y'uko ureba ino video jyaho hasi umukara handitse subscribe uhakande kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhita utsinde. Ko mbibutsa ko code ziri kuboneka aho waba urose mu gihugu. Hari abantu bavuga ngo code ntabwo ziri kuboneka, ukajya nk'ahantu gukoresha bakubwira ngo code ntabwo iri kuboneka, ariko code zirahari aho waba urose mu gihugu. Twandike cyangwa duhamagare ni kuri 078 9 35 16 26 tugufashe kubona code mu gihe gitoya. Tumaze gushakira code tubatonye ko ari umunyeshuri wacu uri kwitegura gukora ikintu cyose cyagufasha tukajya turi kiguhera ku gihe. Ukeneye noneho kwiga mu buryo bwa online, uri kure bitagukunda guze twigane mu shuri cyangwa bitewe n'akazi ukora bitagukundira, turakwigisha mu buryo bwa online aho waba urose mu gihugu wagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwandikiye cyangwa muduhamagare ni kuri 078 9 35 16 26. Ibyo byose tubigufashemo. Ndizera ko amaze gufata agapapuro, rero ndizera ko amaze gufata agakaramu. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Bibutsa ko ibibazo biragaruka, niyo mpamvu tuje gusura kino kizami kiba kimaze gukorwa. Burasanga uyu munsi barakunda kubazamo ibibazo byinshi. Ikibazo cya mbere cyazo ngo ni ikihe cyapa muri ibi kintegeka gutanga inzira? Ni ikihe cyapa muri ibi kintegeka gutanga inzira? Video y'ibyapa namaze kuyibakorera, none witegereze mwa bino byapa bitatu dufite umbwire ikigutegeka gutanga inzira. Ese ni kino cyapa kibanza gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara? Ese ni kino cyapa cyo hagati gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ari y'umukara n'umutuku? Cyangwa ni kino cyapa gisoza gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ari y'umweru n'umutuku? Tegereze neza rero ukurikije ukuntu warebye ya video y'ibyapa byo ku mihanda, ukurikije ukuntu wayikosoye, ukurikije ukuntu wasobanukiwe ibyapa, uhitemo icyo ukuri. Utari wayireba iyo video rero wasaba ku YouTube channel yanyu ukayireba kugira ngo nujye ugera ku bibazo byerekeye ku byapa byere kujya bikugora. Murabizi ibyapa ukunda kwibaza haba mu buryo bw'amagambo haba mu buryo bw'amashusho. Ese ni cyo kigutegeka gutanga inzira mwa bino byapa bine? Ese ni icyapa A19 kino kibanza? Ese ni icyapa B5 kiriya cyo hagati? Ese ni icyapa B6 kiriya gisoza gifite ubuso bw'ubururu? Cyangwa nta giso cy'ukuri kirimo? A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo? Ndatekereza ko igiso cy'ukuri amaze kugitamo. Ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Hari igiso cy'ukuri nta kindi ni B. Icyapa B5 nicyo kigutegeka gutanga inzira. Kino cyapa cya B5 kubera iki duhisemo B? Kubera iki tuyanditse ku gapapuro? Kubera iki tuvuze ko ari B5? Kino cyapa cyo hagati gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango umutuku n'umukara, kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere. Murabizi mu Rwanda dukoresha uruhande rw'iburyo iyo turi kugenda mu muhanda. None uri kubona twe turi mu mutuku urebeye kwa bino birango, ariko bari kuza bagusanga bari mu mukara. Niyo mpamvu duhisemo B. Ndakeka ko uyimenye. Noneho gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere, ari wowe uratambuka mbere, twari gukoresha kino cyapa cya B6 gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru n'umutuku. kuko urabona ko uruhande rw'iburyo ruri mu mweru,
urw'ibumoso ruri mu mutuku. Ariko hano bari bakubwiye ngo uvuge icyapa kigutegeka gutanga inzira. Rero ni kiriya cyo hagati, kuko urugenda mu ruhande rw'iburyo uri mu mutuku, bo bagendera mu ruhande rw'ibumoso baza bagusanga bari mu mukara. Ndakeka ko usobanukiwe impamvu. Murabizi hano dukosora ikizami turi no kubasobanurira ku buryo ikibazo nikiramuka kigarutse uzahita ugikora. Murabizi niyo ntego yacu. Ukeneye gukora rimwe ugahita utsinda, ikintu ubusabwa ni kimwe, ujya aho hasi hasa umukara handitse ngo subscribe, ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda, ikintu cyose cyagufasha kuba wajya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe utarindiye ko bagenzi bawe aribo baragusharinga linki, kandi nawe ufite smartphone. Ndakeka ko wamaze gukanda subscribe rero aho hasi. Ikibazo cya kabiri kibaza ngo ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki ifite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe no bwa rumoroki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye. Ubuhe bugari? Aravuga ngo metero 1.25, mbega ngo santimetero 30, sega ngo santimetero 75, deka kuvuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Ndatekereza ko igiso cy'ukuri wamaze kugitamo. Ndatekereza ko igiso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni B, santimetero 30. Ese no kweri duhisemo B? Hari igihe uzajya mu kindi kizame ubone kino kibazo kibaje neza gutya, ariko ne bahisemo A ivuga ko ari metero 1.25. Ese ni ryari dusubiza metero 1.25? Ese ni ryari dusubiza ko ari santimetero 30? Iyo bakikubajije hano bavuze ngo imizigo yikorera n'ipikipiki ifite akanyabiziga ko ku ruhande. Iyo bavuze ngo ifite akanyabiziga ko ku ruhande, uhita usubiza B ivuga ko ari santimetero 30. Noneho iyo bavuze ngo ubugari bw'imizigo yikorera n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande, uhita uvuga ko igiso cy'ukuri ari A, araba ari metero 1.25. Nibahindura ku kantu gusa uzahita umenya igiso cy'ukuri, urahitamo bitewe n'ukuntu bakubajije. Murabizi intego yacu ni ukubasobanura, ntagerwa mugakora rimwe mugahita mutsinda. Ariko mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 078 9 3 5 16 tugufashe kubona kode mu gihe gitoya aho waba uri hose mu gihugu. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online, uri kureba bitagukunda ngo uze twigane mu shuri, turakwigisha aho waba uri hose mu gihugu. Wagerwa gukora rimwe ugahita utsinda. Uri mu mujyi wa Kigali udakunda kubona umwanya uhagije, ukeneye kwiga umunsi umwe ugacyo ugahita ujya gukora kandi ugakora rimwe ugahita utsinda, uratwandikiye cyangwa ukaduhamagara kuri 078 9 3 5 16 tukabigufasha. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo mu gihe telefone yawe hamagaye utwaye imodoka wakora iki? Ese uba wakora iki? Ese uba wakwitwara ute nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Ari aho kwitaba cyangwa guhagarara ako kanya? Mbega ngo kutayitaba? Sega ngo gushyira imodoka iruhande ukayitaba? Deka kugira ngo B na C ni ibisubizo by'ukuri. B kutayitaba na C gushyira imodoka iruhande ukayitaba ni ibisubizo by'ukuri. Hano rero urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndizera ko igiso cy'ukuri wamaze kugitamo. Ndizera ko igiso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C. Ugomba gushyira imodoka iruhande ukayitaba. Ese uramuzwe guhitamo C? Ese uramuzwe kwandika ku papuro utari wahisemo ibibazo biragaruka. Niyo mpamvu tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa. Ndizera ko nikiramuka kije mu kizami urakora mu kanya cyangwa uzakora ejo bundi uzahita ugikora. Ikibazo cya kane kikabaza ngo icyapa gisobanura. Ese gisobanura iki? Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira, kirangwa no kuba gifite ishusho. Ese wowe turi gukosorana kino kizame uri kubona kino cyapa gifite ishusho y'uruziga? Ese uri kubona ari mpande enye? Ese uri kubona ari mpande eshatu? Kino cyapa rero gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Kino cyapa rero gisobanura iki? Tegereze neza mwa bino bisubizo bine uhitemo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. Araba ngo tubuye dutaruka mu muhanda. Mbega ngo umuhanda urimo amazi. Sega ngo umuhanda unyerera. Deka kuvuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A utubuye dutaruka mu muhanda na B umuhanda urimo amazi bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Ese wowe hano
urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndizera ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igiso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni A, utubuye dutaruka mu muhanda bakagishyiraho. Wenda uri gutwara ikinyabiziga ugeze ahantu hari utuntu tw'utugaraviye cyangwa tutubuye mu muhanda dushobora gutaruka, rero bagashyiraho kino cyapa kugira ngo bakubwire ko ugiye kugera ahantu hari utubuye dutaruka mu muhanda, kugira ngo ugende urushijeho kwitonda udateze ibyago abandi bayobozi b'ibinyabiziga bari gukoresha umuhanda cyangwa n'abandi bagenzi bari gukoresha inzira nyabagendwa, kugira ngo ubarinde ibyago. Bino byago haba harimo n'ibyo kubura ubuzima, niyo mpamvu bagomba kukuburira icyago hakiri kare. Ndakeka ko muzi guhitamo rero A, ndizera ko muzi kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya gatanu, kibaza ngo icyitegereze neza. Kirabaza ngo gushyira mu muhanda ku buryo budasanzwe ibinyabiziga bikururana birenze bitatu bigomba gutangirwa uruhushya. Uretse imashini ihinga iyo zigenda urugendo rutarenze kilometero 25, ibinyabiziga bikururana bitwaye ibyamamazwa n'ibindi biteganywa n'iri teka, ariko igiteranyo cy'uburebure bw'ibyo binyabiziga bikururana gishobora kurenga ibipimo bikurikira. Bino binyabiziga bya rukururana biba bikurikiranye ibinyabiziga birenze bitatu biba bigomba kuba bifite uruhushya. Ariko nka zino mashini zishobora gukoreshwa cyangwa bino binyabiziga bishobora gukoreshwa mu kwamamaza n'ibindi biteganywa n'iri tegeko, igiteranyo cy'uburebure bwabyo bikaba bishobora kurenga bino bipimo bagiye kuduha, biba kigomba nacyo kuba gifite uruhushya rwihariye. Ese ibihe bipimo kiba kidashobora kurenza? Hano ibipimo baduhaye urahitamo igisubizo cy'ukuri ucyandika ku gapapuro. Murabizi ntabwo wagenda ufite ikinyabiziga kirekire cyane kandi uri kugenda mu nzira nyabagendwa, ntabwo yaba ari gare ya moshi. Rero hari ibipimo kiba bitagomba kurenza. Ibihe bipimo rero yaraba ngo metero 50, beka ngo metero 35, seka ngo metero 25, deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Ndizera ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igiso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C, metero 25. Izo za rukururana ntiziba zigomba kurenza metero 25, zirenze zaba zikabije. Icyo kinyabiziga cyaba cyabaye nka gare ya moshi, cyaba cyabaye kirekire cyane ku buryo cyaje kirabangamira imigendere isanzwe y'ibindi ibinyabiziga, kikaba cyateza n'ibyago. Niyo mpamvu hano duhisemo C, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Utari wahisemo ibibazo biragaruka, nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya, ndizeye ko urahita ugikora. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo ibinyamitende 3 bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira. Aya matara arangwa amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze. Bega ngo tugarura muri 2. Siga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ubwo A ikaba ari igiso cy'ukuri, amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze, na B ikaba ari igiso cy'ukuri, utugarura muri 2. Mu gihe kuri D bari kutuvuga ko nta giso cy'ukuri kirimo, ubwo A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Wowe hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Ndizera ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igiso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, na amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze, ndetse n'utugarura rumuri 2. Niyo mpamvu duhisemo C, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 7. Kibaza ngo iki kirabaza ngo ahatari mu nsisiro umuyobozi wese ugenza ikinyabiziga kimwe cyangwa ibinyabiziga bikomatanye bifite uburemere ntarengwa bwemewe burenga ibiro 3500 cyangwa bifite uburebure bwite burenga metero 10, agomba keretse iyo anyuze cyangwa agiye kunyura ku bindi binyabiziga gusiga hagati y'ikinyabiziga cye n'ikimuri imbere umwanya uhagije kugira ngo ibinyabiziga bimuhisebeho bishobore kuyigobeka bidateje impanuka igihe bibaye ngombwa, ariko ibyo ntibikurikizwa mu bihe bikurikira. Kino kibazo ushobora kuba utacyumvishe neza, reka nyigusobanurire mu bundi buryo.
kuri bino binyabiziga gifite uburemere bw'ibiro 3500, kikaba gifite n'uburebure bushobora kurenga metero 10. Urumva ni kirekire kino kinyabiziga cyacu. Rero ikinyabiziga kiri imbere yacyo kiba kigomba gusigamo umwanya uhagije. Kino kinyabiziga kingana gutya, hari ikinyabiziga kikiri imbere, icyo kinyabiziga rero kingana gutya gifite metero 10, gisiga umwanya uhagije hagati yacyo n'ikinyabiziga kikiri imbere yacyo, kugira ngo niba watangiye kugitipasa ukabona hahise haza indi modoka uba ushobora kuhigobeka. Ariko uwo mwanya ashobora kutawusiga mu bihe bikurikira. Byagenze ute rero? Hitamo iso cy'ukuri rero ucyandike ku gapapuro. Aravuga ngo mu gihe ibigendera mu muhanda ari byinshi, kimwe no ku duce tw'inzira nyabagendwa aho kunyuranaho bibujijwe. Mbega ngo igihe ibigendera mu muhanda ari byinshi, sega ngo mu duce tw'inzira nyabagendwa aho kunyuranaho bibujijwe, mu gihe D bari kutubwira ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Ese wowe hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Ndakeka ko amaze kugitamo, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Umwanya kino kinyabiziga kiba gishobora kutawusigamo mu bihe bikurikira. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A. Mu gihe ibigenda mu muhanda ari byinshi, kimwe no mu duce tw'inzira nyabagendwa aho kunyuranaho bibujijwe. Niba n'ubundi ageze ahantu kunyuranaho bibujijwe, uwo mwanya ashobora kutawusiga. Cyangwa ibigenda mu muhanda ni byinshi, n'ubundi kunyuranaho biri kugorana, uwo mwanya abashobora kutawusiga. Ndakeka ko wari wamaze guhitamo A, ndakeka ko wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 8, kirabaza ngo amatara ndangacyerekezo. Amatara ndangacyerekezo agomba kuba agizwe n'ibintu bifashe ku rumuri rumyasa, biringaniye ku buryo bigira umubare utari igihagwe ku mpande z'imbere n'inyuma z'ikinyabiziga. Ayo matara aba afite amabara akurikira. Ayahe mabara rero? Tugiye kwitegereza neza, duhitemo iso cy'ukuri tucyandike ku gapapuro. Ariho amatara imbere aba yera cyangwa ari umuhondo. Mbega ngo ay'inyuma aba atukura cyangwa asa n'icunga rihishije. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, D bakatubwira ngo ay'inyuma aba asa n'icunga rihishije. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Ndizera ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Amatara y'imbere aba yera cyangwa ari umuhondo, mu gihe ay'inyuma aba atukura cyangwa asa n'icunga rihishije. Ndizera ko amaze guhitamo rero C, ndizera ko amaze kuyandika ku gapapuro. Utari wahisemo ibisubizo, ibibazo biragaruka nugerwaho ukore rimwe uhita utsinda. Iyo wahisemo A iba ari iso cy'ukuri ariko baguha 0, iyo wahisemo B iba ari iso cy'ukuri ariko baguha 0. Ugomba guhitamo inyuguti ivuga ko byombi biraba ari ibisubizo bya nyabyo. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 9, kirabaza ngo ibimenyetso bimurika byerekana uburyo bwo kugendera mu muhanda kw'ibinyabiziga bishyirwa iburyo bw'umuhanda. Ubwo ari kuvuga biriya bimenyetso hari amwe mwita ngo ni kuri feruje, ariko bishobora no gushyirwa ibumoso cyangwa hejuru y'umuhanda. Ko hari igihe mujya mugenda mu muhanda mukabona hari amatara agenda ayoboye ibinyabiziga bayashyize hejuru, bayashyize ibumoso, ariko bagomba kuba ari he? Iburyo. Rero bashobora kuyashyira hejuru cyangwa ibumoso bw'umuhanda. Byagenze ute? Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Aravuga ngo hakurikijwe icyerekezo abagenzi bireba baganamo. Mbega ngo hakurikijwe icyo ibyo bimenyetso bigamije kwerekana. Sega ngo kugira ngo birusheho kugaragara neza, mbega ngo ibisubizo byose ni ukuri. A ikaba ari iso cy'ukuri, B ikaba ari iso cy'ukuri, ndetse na C ikaba ari igisubizo cya nyacyo. Ese wowe hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndizera ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C, kugira ngo birusheho kugaragara neza. Biba bishobora gushyirwa iburyo, ni itegeko bishyirwa iburyo, ariko bishobora no gushyirwa ibumoso cyangwa hejuru y'umuhanda kugira ngo birusheho kugaragara neza. Murabizi byaba ibyapa, byaba ibimenyetso bimurika, byaba n'ibindi bimenyetso byo mu muhanda bishyirwaho kugira ngo birusheho kugaragara neza, kugaragarira neza abagenzi bari gukoresha inzira nyabagendwa, kugaragarira neza umuyobozi w'ikinyabiziga. Ndakeka ko wamaze guhitamo C, ndakeka ko wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 10, kirabaza ngo iyo atari
iyo itara ry'umuhondo rimyatsa rikoreshejwe mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro rishyirwa ahagana he? Ese rishyirwa ahagana he? Ari ngo kuri buri nzira. Mbega ngo hagati y'amasangano, seka ngo iburyo bw'amasangano, deka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A kuri buri nzira na B hagati y'amasangano ni ibisubizo by'ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugitamo. Ndakeka ko igisubizo cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro, igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Kuri buri nzira ndetse no hagati y'amasangano ni ibisubizo by'ukuri. Ikibazo gikuru cyo ni ikibazo cya 11 kirabaza ngo icyapa cyerekana ahantu amategeko y'umuhanda urombereje ibice byinshi atangirira gukurikizwa kirangwa n'ibirango. Kuvuga ngo ibirango ni kimwe no kuvuga ngo ibimenyetso by'amabara akurikira. By'amabara asuti ari aho umweru n'umukara, beka ngo umweru n'umutuku, seka ngo umweru n'umuhondo, deka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndizera ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugitamo. Ndizera ko igisubizo cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. No kubera iki nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Abavuze ngo umweru n'umukara, beratubwira ngo umweru n'umutuku, se baratubwira ngo umweru n'umuhondo, kandi icyo cyapa kibarangwa no kuba gifite ubuso bwera ibirango byera n'ubuso bw'ubururu. Ubwo ni ubururu n'umweru. Muno hari ubururu n'umweru uri kubonamo? Oya. Niyo mpamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Murabizi kiriya cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga. Iyo video narayibakoreye, sura kuri YouTube channel yanyu uyirebe kugira ngo nugire kwa bino bibazo byerekeye ku byapa byere kujya bikugora. Urabona ko ibyapa bakunda kwibaza haba mu buryo bw'amagambo haba mu buryo bw'amashusho. Rero kugira ngo bitazajya bikugora, usubira kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV ukareba ayo masomo ngenda nkutegurira. Wabona ari ikintu kiri kugugora ukacyandika muri comment, ukajya aho hasi hasa umukara handitse ijambo ngo subscribe, ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda, ikintu cyose cyagufasha kiraho, cyagufasha ko wajya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe wagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Murabizi niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Hamwe na Rwanda Driving College TV gahunda no gukora rimwe. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo igihe ikorwa ry'imirimo ribangamiye cyane cyangwa buke uburyo bwo kugendera mu nzira nyabagendwa. Iyo bavuze inzira nyabagendwa ni kimwe no kuvuga ngo umuhanda. Ahakorerwa imirimo hagaragazwa ku buryo bukurikira. Hari imirimo iri gukorwa mu muhanda ariko ishobora kubibangamiye cyane cyangwa buke uburyo bwo kugendera mu nzira nyabagendwa cyangwa mu muhanda. Rero aho hantu hari gukorerwa imirimo hagira ukuntu hagaragazwa gute rero? Araho mu cyapa cyera cya mpande enye zingana zifite uruhande rwa metero 0.30. Beka ngo uruzitiro ruri ku mpera y'iburyo. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari igisubizo cy'ukuri ndetse na B ikaba ari igisubizo cy'ukuri. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri ndetse na C ikaba atari igisubizo cyanyacyo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugitamo. Ndizera ko bamaze kucyandika ku papuro. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nkiramuka kije mu kizami cyawe urakora mu kanya uhita ugikora. Murabizi ibibazo biragaruka. Ubonye hari ikintu kiri kugora cyandike muri comment, utegure isomo nugerwaho uzakore rimwe uhita utsinda. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo ubugari bwa romoroki ntiburenze ubugari bw'ikinyabiziga kikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Ibihe binyabiziga rero? Arangwa igare, beka ngo velomoteri, seka ngo ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo, deka tubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo hano ari ikimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ubugari bwa romoroki ntiburenze ubugari bw'ikinyabiziga kikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Ibihe? Tegereze neza mwa bino bisubizo bine baduhaye uhitemo kimwe cy'ukuri. Ubonye ugiye kuvuga igisubizo cy'ukuri utari wamara kugihitamo, uhagaritse video kugira ngo wizere nuko amanota ugize kuri 20 ari wari kugira iyo aba ari wowe wakoze kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. Rero hano igisubizo cy'ukuri nta kindi
ni C. Ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Hari igihe uzabona bahisemo ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Bizaba byagenze ute? Bazaba bavuze ngo ipikipiki idafite. Niba bavuga ngo idafite uzahita uhitamo D ko nta giso cy'ukuri kirimo. Niba shyiraho ngo ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo uhita uhitamo C. Niyo mpamvu na hano duhisemo C. Ariko hari ikibazo uzabona kimeze neza gutya ariko ne bahisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo. Akantu bazaba bongeyeho ni ipikipiki idafite. Ako gusa kagatuma ikibazo gihita gihinduka. Niyo mpamvu uba ugomba kuza tugakusurana kino kizame turi kureba n'uducenga bashobora gushyiramo kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhite utsinda. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo iyo hatarimo indi myanya birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka. Murabizana imyaka mwana ageramo agakubagana ku buryo utamwicaza ku ntebe y'imbere. Ihe myaka irabangwa imyaka 10, beka ngo imyaka 12, seka ngo imyaka 7, deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka ingahe? Hano izo cy'ukuri nta kindi ni B, imyaka 12. Umwana udafite imyaka 12 kuzamura ababujijwe kuba yakwicara ku ntebe y'imbere. Njya abona ababyeyi benshi bubahiriza rino tegeko, ukabona bajyanye nk'abana batoya ku ishuri babashyize mu ntebe z'inyuma. Kubera iki? Urarangara gatoya akaba gukoresheje ikosa, akaba guteje ibyago. Bino byago harimo n'ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu muba mugomba kwitonda. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 15 kibabaza ngo ni iki gikenewe muri ibi bikurikira kugira ngo ubashe gutwara imodoka mu muhanda biteganywa n'itegeko. Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Araho ngo uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga rufite agaciro. Bega ngo ubwishingizi bw'ibinyabiziga bufite agaciro, bw'ikinyabiziga bufite agaciro. Sega ngo icyemezo cyiyandikwa ry'ikinyabiziga. Deka ngo ibisobanuro byose nibyo. Ntabwo watwara ikinyabiziga mu muhanda udafite ibyangombwa. Rero kugira ngo utware ikinyabiziga biteganywa n'itegeko hari ibyangombwa ugomba kuba ufite. Ese mwabino bisubizo bine baduhaye urabona iso cy'ukuri cyanya cyari ikihe? Rero iso cy'ukuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ugomba kuba ufite uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga rufite agaciro, ibyo mwitwa tango ni perime. Ukaba ufite ubwishingizi bw'ikinyabiziga bufite agaciro, ndetse ukaba ufite n'icyemezo cyiyandikwa cy'ikinyabiziga. Niyo mpamvu hano duhisemo D. Niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. A na B na C ni ibisubizo bya nyabyo. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 16 kibabaza ngo ikinyabiziga gishya gikenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana iki? Araho ngo nyuma y'umwaka umwe. Beka ngo nyuma y'imyaka 2. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Nyuma y'umwaka umwe cyangwa nyuma y'imyaka 2. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese wowe hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo. Ndakeka ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, ni nyuma y'imyaka 2. Ikinyabiziga ni gishya rero gikenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana gite? Ni nyuma y'imyaka 2. Ndakeka ko ramuzwe hitamo B. Ndizera ko ramuzwe yandika ku gapapuro. Utari wahisemo ibibazo biragaruka nikiramuka kijimwa. Kino kizame urakora mu kanya, ndizera ko urahita ugikora. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo ugeze bwa mbere habereye impanuka yo mu muhanda, harimo inkomere wakora iki? Urabona ukuntu imodoka zagonganye gutya ntabwo haburamo inkomere. Uhageze bwa mbere ugomba gukora iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Aravuga ngo gusohora inkomere mu kinyabiziga. Bega ngo kubaha icyo kunywa, ukabahereza ji, ukabaha amazi. Sega ngo kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi. Deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese ugomba gukora iki? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ikintu ugomba gukora ni kimwe. Ni ikihe? Hano ikintu ugomba gukora nta kindi, izo cy'ukuri nta kindi ni C. Kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi. Ugomba kumenyesha impanuka, ukamenyesha abapolisi, abashinzwe umutekano wo mu muhanda, ndetse no guhamagara ubutabazi, ugahamagara imbangukira gutabara. Ndakeka ko ramuzwe hitamo rero C. Ndakeka ko ramuzwe yandika ku gapapuro. Utari wahisemo ndizera ko kiramutse kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Niyo mpamvu tuba tuje gukosora kino kizame kiba kimaze gukorwa ari icyambere. Ko nkwibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba rose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare kuri 078 9
3 5 16 26 ngufashe kubona kode mu gihe gitoya aho waba rose mu gihugu. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online, uri kure ufite akazi katagukundira ngo uze twigane mu shuri, cyangwa uboneka uri kure ntibyagukundira ngo uze twigane mu shuri, turakwigisha aho waba rose mu gihugu. Ikintu ukora ni kimwe, uduha amasaha aboneka ku munsi yageze, tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye ku bibazo bikunda kuza, wagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare ku izo nimero tubibafashemo. Uri mu mujyi wa Kigali ho twanakwigisha umunsi umwe, ariko biba bisaba kugira tube turi kumwe, umunsi ukurikiye ugahita ujya gukora kandi ugakora rimwe. Iyo gahunda tuyikora ari muri weekend, ubwo rero wazaduha gahunda tukakwigisha, wagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 078 9 3 5 16 26 tubigufashemo. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho barakudepashe, ugomba gukora iki? Areba ngo tugomba kugabanya umuvuduko, mbega ngo tugomba kongera umuvuduko, se ngo tugomba kongera umuvuduko n'ubwitonzi, ndeka na iso cy'ukuri kirimo. Rero mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho, ikintu ugomba gukora ni kimwe, hari iso cy'ukuri nta kindi, ni tugomba kugabanya umuvuduko. Hari igihe udepasa umuntu ukagira ngo warumwibukije ko yari ari kugenda gahoro, ko nahise yongeza umuvuduko, kandi uba wamaze gukoresha, wagiye mu ruhande rw'ibumoso rutari urwawe, birashoboka ko haza ikindi kinyabiziga kikaguteza ibyago. Niyo mpamvu rero ugomba kugabanya umuvuduko ukareka kagenda, kubona nawe gukomeza. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo utuyira turi ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru biharirwa abanyamaguru mu bihe bikurikira ryari? Aranga iyo hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso, mbega ngo iyo badatatanye kandi bayobowe n'umwarimu, sega ngo iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso, ndeka ngo ibisubizo byose ni ukuri. Bavuze ngo iyo hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso, baravuga ngo iyo badatatanye kandi bayobowe n'umwarimu, se baravuga ngo iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso, bakavuga ngo ibisubizo byose ni ukuri. Rero hano turatuyira duharirwa abanyamaguru mu bihe bikurikira, mu bihe hazo cy'ukuri nta kindi ni se iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Hari abantu bakunda kwitiranya a na c. Bavuze ngo iyo hari, kuri se bavuga ngo iyo hatari. Hari igihe rero usoma uri kwihuta ukabona wagira ngo ni kimwe, kandi ni ibintu bibiri bitandukanye. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajwe mu kino kizame cy'uyu munsi cyabazaga ngo imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho ahakurikira. Hehe, araba ngo mu nsisiro gusa, mbega ngo ahegere inyamaswa zikurura, sega ngo hafi y'amatungo, ndeka ngo na iso cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Ukeneye gukora rimwe ugahita utsinda, uri hafi gukora, ufite ikizami hafi, jyaho hasi handitse subscribe hasi umukara, hakande ikintu cyose nkiraho bari cyagufasha kuba wajya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda, uzajya uhita ukibonera ku gihe nugerwaho uzakore rimwe uhite utsinda. Rero ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni ide, nta iso cy'ukuri kirimo. Ubundi kuri a niyo bavuga ngo mu nsisiro cyangwa ahandi hose, cyangwa ngo mu nsisiro ndetse n'ahandi hose, uzahitamo a. Ariko niba bavuga mu nsisiro gusa, uzahita uvuga ko nta iso cy'ukuri kirimo, kuko zino mburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho mu nsisiro ndetse n'ahandi hose. Niba bavuga mu nsisiro gusa, uzahita uhitamo ko nta iso cy'ukuri kirimo. Ndakeka ko uramutse uhitamo de, ndakeka ko uramutse kuyandika ku papuro. Ukeneye gukora rimwe ugahita utsinda, ikintu ubusabwa nta kikubwiye ni ugukanda subscribe hasi. Ukeneye kode, ukeneye kwiga mu buryo bwa online, uratwandikira cyangwa uduhamagara kuri 078 9 3 5 16 26 tukabigufashamo. Ukeneye gukora rimwe cyangwa ubonye hari ikintu cyakugoye, ucyandika muri comment, tukagutegura ayo masomo wazagerwaho ukaba warayabonye, ukazakora rimwe ugahita utsinda. Kode zo ziri kuboneka, nimugire ikibazo. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha kandi amahirwe masa.